ndabona ni mutsinzi yanje kumupira na Rutanga aragucera go Eric Rutanga Rutanga arabwiye ati mfite bose imana yahaye umugisha imoso yanjye imana yahaye umugisha nitwa Rutanga Eric nkaba ndi umukinnyi kipe y'igihugu Amavubi kuba ndi umukinnyi kirangire mu Rwanda biterwa n'uko ababyeyi banjye banyitagaho mu minsi igihumbi ya mbere bangaburiye indyo yuzuye bangiriye isuku natojwe gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune nkarara mu nzitiramibu kugira ngo nirinde malariya ubu rero ndi mukuru nirinda sida nkoresheje agakingirizo abana nzabyara niteguye kubaha uburere bwiza nifashishije urugo mbonezamikurire ruri mu mudugudu wacu aha ni hahandi ababyeyi basiga abana mu gihe bagiye mu mirimo aho ubuzima bwabo bitabwaho neza mbifurije kuryoherwa n'imikino y'igikombe cy'isi gishyigikira ubuzima bwiza bw'umubyeyi n'umwana agamije iterambere ry'umuryango